Jai! Hey!
Ngongera nkashimira ni imana muri rusange nuko hano yongeye kukunyereka no kuri pe uri mwiza pe ikintu cyo nakubwira uri mwiza ewan none se wariye wanitumye nyine nako wananyuza ahantu hose urumva nta kibazo ufite ni ikibazo mfite pe none se kuri kuba mwiza wan uri kwisiga ibiki ubwo nuko hari hashize igihe tutabonana eh kuba hashize igihe tutabonana ngo bita bituma bituba mwiza Ari amazina baruyeho ninde ngo umanze gushiraho ya mbere y'ubwiza bwawe cyomoro bright cyomoro yeah cyomoro icyarindwe cy'ubwiza kigezeho noneho ukuntu agenda unyespira niko amafaranga aragenda yiyongera sibyo yego bo rubwo duherukana warambiye ngo wari ukuntu ngo kigeze gusohokera ahantu ngo birangira ngo bashatse ibintu ngo byo kurwana kuko ngiruka ko nahise ngena nyine mfite akagahunda rose baje kugucinya nako baje kugukubita cyane kuri ku byaje kurangira oya ukuntu byarangiye nyine byarangiye habaye akavyo nyine hazamo na police ibintu nk'ibyo ngibyo nyine na umuntu ugeze gufata ku buvu oya cyangwa wagukore ku myanya y'ibanga Yana. Ni mpamvu nkwemera nka Jetri Saint Yakani umuntu bita Vandame cyangwa Sagatwa. Ye nicyo kintu cyamere mise nkwemerera cyo. Cyane wange rero wenda tutagiye kure reka nanarase kunega ikintu kimaze imisi tutabonana cyangwa cyantindije. Maze imisi naratumije amakontineri atanu. Kontineri imwe yari kuzamo kwa Ster 416 ariko zikaza ziri kumwe na Yutongo ndetse na airbags zazo. Zirangije hari inyanja yitwa de tourner de le pétrole. Eh, ine arukuntu ngijimira ama container. Ibirayamize sha. Ni sinakwemera imodoka. Ubusa ubona arayiguhaye. Ariko ikibazo cyabaye uracyumva izo container zose zasomye nyere. Kandi container iyiguye mu mazi. Ihitiro hamwe. Ahubwo ikintu gena ndi gutekereza. Ndi kuvuga nise hari miliyoni enye z'amapound mfite kuri konti ndetse n'izindi zirindwi ziri mu marundi nazibikije muri banki y'abarundi hano hepfo ubwo rero nari natekereje nise nta kuna gushingiramo depo y'amafi cyangwa yo gucuruza silipa ukajya unaziranguza hari iyindi nari natekereje ukuntu twashinga ibintu byo gucuruza ibikoresho by'imodoka nyine kuko mu Rwanda ni bikeya cyangwa tugacuruza ibintu by'amabiro sheri. Se bwana ntara. None se ushaka gushinga ibintu bijyanye na bizu? Oya sheri wanjye ndikubwira bijuteri. Ushaka bijuteri nyine ndikubyumva. Ubwo ni tere ya bizu. Bizu nyine sheri wanjye ni ibindi bijyanye n'ano maherena. Ah. Ubu ushaka gushutinga. Oya sheri wanjye. Ni ibintu bijyanye n'amabijuteri nkacuruza ibintu nyine by'imidari bihenze eh imidari ariko imeze gute eh ese ubwo ubwo bizu ni nkaka ngaka
Se kibazo no se byo bintu bitwara amafaranga ngaya. Amiliyoni 50. Mbonacyo hari abahinde bari kumwe n'aba Vietnam bifatanyije n'abana bo muri Palestina. Palestina gutya babavandimwe bari kugerageza ukuntu izo kontene zanyu zasomye nyeri bazizibura zikazamuka wenda nkara ko nabona amafaranga. Yabona. Imodoka yawe hariya niyo bizuteri ya miliyoni 50 uhita uyitere kwa hariya. Sibyo nose urumva ari cyo nzaba ntakoze koko. Kandi kino umuryango w'iwanyu urakenye uri hasi waragoswe. Urumva uzaba urongoye ikintu bita amafaranga. Ntagaruka kugucyurira ariko urumva kano nyine nashatse kuvuga. Nese suzi umuryango wanyu se ntukenye. Musaza wakunda basa ntubibona. Ikonu nsebye nabo dukiye. Uhigurega nanone twebwe kora kumenyera kubana n'abazungu bitwa Albaine. Abazungu ngiye menyeranye kubana nabo bagira ikintu bita turumbo nyine kuvugisha ukuri. Nyuma muranyana ni nkubwije ukuri. Nizere ko nagukomerekeje. None nse Sherika ari nayo yayo usuko utakinkunda maze kubibona. Habe no kunyambira habe na bizu Sherika. Ariko koko witeka nyirimu. Wewe why me? Ushaka bizu ya santare cyangwa ushaka ini publicity? Baba rungire baba mitani uti. Bizu sanswe wamwe. Bizu sanswe. Yes, mwaki ibo. Witeka marayika murebe ukuntu ngiye gusomana. Ya na na na. Gwira no kuri ku Imana. Ngo mugire mutesha. Ayo. Ubu mama arabizi kuri murasomana niyi mbwa ariko wacomaye ibintu wacometse muri mushiki wanjye wamabyiwe ariko ntacyo chef ngomba nkubwire rero wacyano mukanya kwanza wenda kwereka umva nyishura gira vavu nyishura iki nyishura wamabyiwe urasomana utaranakoye wowe n'ose namusome ariko ubundi kubeta ibisoro byo muri iminsi musigaye mugenda mu bunzi miru nagaye byo nakubwiraga wa mushenzwe Nagaye ndena kubwiraga mukanya. Nose nose wawa. We nawe n'unkoreho. Umva Bright n'unkoreho na eto nk'ucapo wa mabyiwe. Nose ndombe we sha. Nose nakwishura nana. Nganyishura amabere ya nyoko. Ariko se bro, ubu ari we wakishira ikintu ko kutakoze. Ngaho musome. Cyaze bro ni we wanye pe. Gasome mwatata w'inzovu washashiwe.